batinyabuna bano nabarangi nibwo nenda akababona nariko nzabibwira imana aho nzagera hose ibyo bankoreye ni bibi nibyo bituma ukuramo inda nta nagaciro uzagera wa mukobwa ati se ubu nzakeka kwa mama gute nashatse urupfu ndarubura nshaka icyo kurya ndakibura barakubita ndatuza ya mafaranga bamuciye bakayarambika kuri ayo meza ntago bayakurakaho bakarambika nta muntu wakwinjiramo ngo akorewe karambika kuri ayo meza ibifaranga binote bikajya ukwabyo bya bikeri bikajya muri yabunika wa mugwayi yasangwa ajya kwivuza bakagenda bagapfukama hariya na wa mukecuru tujya gupfukama kuri ya meza hariya warapfukama gukoma mu mashyi nk'uri kutabaza abadayimoni wavuga ngo abarangi nibaze bateraga iyo mbyino ngo abarangi nimuze muvure maze bakajya bakabyinisha ikibuno yabyinisha ikibuno wa bahungu bari muri salo aho bashyize bitewe ngo ubwo bagiye guhamagara abarangi ariko bagiye guterura cya kinigi ngo bajye kubakozaho gahoraga karambuye ku meza nzamena amabanga yabo kuko ntacyo yamariye zaburi nshya korera mu buryo ntazi satani nyikorera biturutse ku burwayi guhera muri 95 nibwo natangiye gukorera uwo mwanzi mukorera bitanturutseho umufasha wanjye aza kurwara arwara indwara mbi nari ndi mu kirisitu nanjye nasengaga mu gaturika ariko kubera ubwo burwayi bw'umufasha wanjye nibwo bwatumye nkorera umwanzi yarwaye imyaka 3 arwara indwara mbi yo gutuma ntaba mu rugo njye nkarara hanze mu kinani bigeze igihe mbese nanjye ubwanjye nirambirwa nasabye urupfu ndarubura noneho bigera igihe umuntu arambwira ati rero njyewe mfite yo na umuntu namuvuza kubera ko njyewe nasengaga mu gaturika nkorana n'abapadiri njyewe ndwanira kugira ngo abakarisomatike dusengana aribo baza kunsengera umurwayi wanjye akiri byarananiranye nagiye ahantu kure yewe nagiye kuraguza nagiye mu mahembe nta hantu nagiye ndwana kumufasha wanjye biranga noneho umuntu araza maze kubabara narabuze uko mbigenza noneho umuntu araza arambwira ati rero njye mpita ahantu bagomba kumuvura kandi basenga numvise ko ari ahantu basenga imana ndemera ariko nimubarangi ntabizi ko ari abarangi nagezeyo batangira kunkoresha ibyabo bakora nsanga ari abantu bambwira bati rero uzaguma aha usengera umufasha wawe azakira batangira kunkoresha ibyo bakora barambwira bati rero nutekereza gutaha ngo usubire iwawe ntabwo azakira ariko wicara aha ngaho ndabyemera bakambwira bati noneho ujye usenga nkumva amasengesho basenga adahuje nayo nanjye nsenga bakanyere kuko nsenga njye nkaza n'ibyanjye nkisengera nkavuga amasengesho yanjye yo mu gaturika ibyo bankoresheje bikananira byananira bagakubita bigera igihe bambwira bati rero umuntu wawe ntabwo azakira nutaduha inka inka narayizituye ndayibaho ngira ngo umuntu akire yanga gukira ubwo ndiyo sinataha mu rugo iwanjye abana ibintu byarapapanye abana mu rugo bararwaye singereyo bakambuza kugera mu rugo n'abantu rero babonaga umuntu wifashije akaba ari we bitaho ngo baramuvura kugira ngo bamumareho ibye bamazeho ibintu nareba iruhande batizana amafaranga 100,000 nkagenda nkagurisha inka nari mfite ibintu iwacu ni mu karere ka Gakenke mu Ruhengeri aho bita kuri Janja niho nabaga ntuye ibintu bimaze kunshyiraho noneho barambwira bati ngaho genda utuzanire amafaranga 100,000
banhera nilagaho alivatatu. Umunumura muhama franga, ibihumbi mirongo itatu, wonu mukuru wabo. Undura muhama franga, ibihumbi makumyabiri. Undura muhama franga, ibihumbi makumyabiri. Noneho, tubona kuvura umufasha wawe akire neza. Kubera ko yari yarambabaje, ndikubona yararwaye indwara mbi, ndikubona yarafite ibikorwa mu rugo, ndikubona mbese nanjye ndi umuntu. Nemera kubitanga kugira ngo ndebe ko yakira. Inka ndazitanga zirangije bati noneho wowe nawe tugiye kugira iki? Tugiye kuguha ubuvuzi nakuvure nkatwe nibwo uzagira ibintu nibwo uzongera umufasha wazakira nibwo nawe mbese nibyo watanze byose bizagaruka. Namanje kubyanga ngeze aho mbonye ukuntu umufasha wanjye ameze ndabyemera ariko njye ahantu ntimana wambabariye nkipfira ahubwo nkava mu maso yabo sinkomeze kureba uko umufasha wanjye ameze atari gukira kandi n'ibintu binshizeho. Imana ntiyabyemeye kompfa. Noneho barambwira bati tugiye kuguha ubuvuzi nawe ngaho noneho genda ushaka ibintu amafaranga agura ibikoresho tukuragira aho ujya kubigura. Navuye iwacu mu Ruhengeri ndaza ngera inaha mu Mutara hariya Bimuri aho mwumva Bimuri Nyabugogo. Abo bantu banyigishaga kuvura niho batuye. Mageze baravuga bati rero ni ukujya kubigura ukagenda ukajya kubigura aho bita mu Bugande rwa Matunguru. Nagiyeyo ntahazi kubera ubuzima bw'umufasha wanjye. Ngezeyo ibintu ndabibura mbibuze noneho baragenda baza kubingura bati duha amafaranga ariko ayo mafaranga unaduha ibihumbi ijana urongeraho ibihumbi bitanu by'urugendo. Yewe narabishatse mbyongeraho. Icyo gihe ibintu byamaze kunshiraho nsigara mpagaze gusa nta kintu mfite. Baravuga bati noneho ubwo ibintu bwo twabibonye genda usubire iwanyu mu Ruhengeri witegure tuze kuguha ubuvuzi nibwo umufasha wawe azakira. Naragiye nditegura bambwira ibyo ndashaka byose ndabishaka. Ntabwo napfaga kubakiza ibyo mbonye bantegeka ibyo kurya byiza bikomeye ndabishaka. Bahageze baza ari bane rero nibwo batangiye kumbwira ngo ntangire mvuze ingoma. Nibwo batangiye kuba barateguye bya bikoresho byabo. Ubwo bahageze imiryango yabo yateranye nzi kuko njyewe ngiye gufata ubukungu ngiye kugarura ibyanjye nzi kuko ubwo ngiye kuba umuntu ukomeye. Naho baje kuntekerera Satani barayintekereye ingoma bati ni ukujya uvuza ingoma bajya bigwa babyina bicaye nawe ubikore uragure umuntu aze umubwire ibimuriho umuntu aze umubwire kuko ari umurozi kuko akora ibyaha ibi n'ibi aguha amafaranga. Noneho njyewe bikamanza kuntonda kugira ngo mbeshe umuntu bikantonda ariko kubera ya myuka mibi baba baransizemo bararangije kundasaga imyuka mibi indasaga mu mutima no mu mugongo ibyo binyinjiramo kubera ya myuka mibi banshizemo. Noneho ubwo nibwo batangiye noneho bati ngaho ni ukuvuza ingoma bantegeka kugura ingoma umunani ingoma ndazigura ibikoresho byabo ni ibintu utapfa kumenya utarabibonye. Bantegeka kugura amacumu bantegeka kugura ibintu byo guteguza aho hantu ibyo bintu byose byanjyanye nk'ebyiri nari mfite inka umunani zose zirashira. Noneho zishize njye mbonye mbuze uko mbigenza kandi wa muntu wanjye aracyarwaye yari arwaye indwara mbi idatuma mba mu rugo idatuma abana baryama idatuma nawe aba mu rugo ari indwara yo kwerera baramwereje. Ndavuga nti rero wenda bizashire ariko umuntu wanjye mbone yakira. Ibintu byose narabishatse yewe ndabishaka bigera igihe bavuga bati noneho wowe gusa
wavure noneho nawe ukora gutya ubigisha gukora gutya noneho batangire baguha amafaranga noneho nanjye umuntu yaza noneho bamenya ko namwatse amafaranga akagaruka amafaranga bakayanyaka bataye amafaranga yaduye tuyajyane tugiye kuyajyana twebwe kumuvuzi mukuru wo mu Bugande noneho ibintu byawe bizagaruke amafaranga bakayatwara bakongera bakambwira bati umuntu naza uzamuca amafaranga yanaya noneho umuntu yaza haje umuntu w'umubyeyi afite umwana mwana ageze aho nanjye nkora bya bindi bambwiye umwana barapfuye amajije gupfa ngiye kubera kuko nari majije kubona ko nta nicyo ndi gukorera byarancanze ndavuga se ko bambwiye umuntu nzajye mvura umuntu noneho bampa amafaranga none amafaranga bakabaza bakayatwara nakora iki bakumva ko umuntu yapfuye bakaza bati rero noneho kugira ngo umuntu apfe bakavuga ngo ubwo ni ibipfubiro cyawe ngo ubwo wamuvuye nabi ngo twebwe duha amafaranga kugira ngo imiti yawe ikomeze ikore kandi bakitegekera ntabwo bancaga amafaranga aciye munsi y'ibihumbi ijana kubera umufasha wanjye wari wararwaye iyo ndwara yarababaje n'abantu bose abaturage b'inshuti zanjye bakandwanaho bakanyamba bakandwanaho bakama kuri ya mafaranga bakama ya mafaranga nkayabaha bakayacyura ngo ubwo ni ukugira ngo kuko napfushije umuntu ngo ubwo imiti yanjye yanduye none ahasigaye nitumara gufata ayo mafaranga uzakomeza uvure byageze igihe iwanjye hagwira hapfa abantu batatu ngo ndi kubavura kandi muri ba batatu bapfa bagahita baza bati wowe umva ni ibipfubiro byawe tanga amafaranga nk'abatanyagiye njye nkatanga amafaranga bigera igihe umuntu wanjye yanga gukira ubuhamya bwanjye ni burebure cyane ntabwo naburangiza ariko ndagabanya muri make noneho bigeze igihe bavuga bati wowe tushaka kukwimura nguze mu Mutara nibwo uzagira amahoro nibwo ibintu byawe bizagaruka dore wari umukungu none ibintu bigushyizeho kubera wowe uwo ukora nabi uzaze noneho twegerane tukwereke uburyo ki uzagarura ibyawe naremeye kubera kubabara ndemera kubera kuba n'abana banjye baratatanye ngira nti bazagaruka nanjye ngarura ubuzima n'umufasha wanjye akire yaranze gupayanga no gukira nanjye nishakira urupfu ngo musige ndarubura ubwo noneho n'utwari dusigaye nibwo nagurishaga maze kugurisha inka zo zaranshizeho nsigaranye uturima gusa kubera barange maze kugurisha naraje bati rero wagurishije ubwo wagurishije isambu kugira ngo nawe wongere ibyawe bigaruke ni ukuvuga ko ubwo turaza kukwimura turaza turi bane buri muntu itike ye buri muntu itike ye iyo kurya kandi utugurire n'imyambaro yo kwambara njye nsigaye nambaye ubusa nafashe ikositimu y'umugabo ndayigura mfata igitenge n'ikindi cyabye ibitenge bibiri n'ishati ngura ibitenge bitatu ubwo bose ndabakwiza ngo ndi kurwana ku buzima twaraje tugeze inaha mu Mutara hariya aho bimuriho mwumva bimuri niho batuye Nyabugogo tuhageze ngaha natangiye iki amafaranga yanshizeho inka zanshizeho abana banjye baratatanye baratangira bararyana kubera ya myuka mibi umwana nahaye agasambu arakagurisha ararya undi nahaye agasambu arakagurisha ararya nanjye nsigara ndi guca inshuro kandi ndi mu rugo rwo mu barangi naje guca inshuro ndibuka ko inzara yanyishe njyewe njya kureba umuntu ntiri ntara njya kugosora umuceri ahantu
Nabuka nabantu ndi kubona bari kugenda bakajya kugosora imiceri nanjye reka njya kugosora mbona icyo kurya. Naragiye ngeze mu muceri naragosoye kubera no kutabimenya ntabwo narinzi kugosora umuceri ariko naragerageje nyura ingemerenye. Ngeze mu rugo nsanga baciye inkoni yo guhumubita bati nta muvuzi uje gukincuro wakemeye ugapfa nta muvuzi uje gukincuro. Chokura nanjye nari hagazo ndavuga se nakwemera nkicwa n'inzara kandi mfite amaboko yanjye ibyanjye byarashize ninjye muntu watangaga icyuro nanjye mu ruhengeri ariko kubera kuko byashize nanjye nagiye gukicwa kugira ngo mbone icyondya barakubita barakubita ndatuza ndicara sinasubiyeyo. Noneho uwi wanjye akomeza kurwara akomeza kurwara akomeza kurwara noneho ngeze aho ntari kose ko nubundi nimutse ibintu nkaba narabimaze umuntu akaba yaranze gukira nakora iki nashatse urupfu ndarubura nshaka icyo kurya ndakibura noneho nkajya ndiyiba nkafata isuka nkajya guhingira umuntu mbonye ari guhinga nkagenda nkamuhingira nkamubwira nti rwose njyewe narimutse ariko nta kintu mfite cyo kurya. Imana dore Imana yakaramo Imana yaje kungira inama Imana yamvugiyemo irankoresha ariko ngiriyo ndababwira nti njyewe nishakira iryanjye cumbi nishakira iryanjye cumbi nje ahantu mu nzu y'umuntu wari yapfushije umugore ndamubwira nti rwose njyewe ndashaka icumbi ampa icumbi. Ubwo byari bimaze kunyobera narwaye bwaki kubera kutarya narabimenyeye kwirira ndabibura kandi nditwa ngo ndi hahandi namariye ibyanjye. Noneho bampaye icumbi bamaze kumpa icumbi babandi nakoreraga bajya inama bati buriya ni igisambo yabaye igisambo yibwa agiye gufata inzu ye ari kugira ngo atazongera kuduha kubye kandi narabimaze bati noneho rero umugabo wawe araje pe araje pe kubera kuko umutaye araza pe cyakora nanjye Imana yankoremo ndababwira nti napfa arabaruhutse kandi nanjye ndaba nduhutse akababaro kuko ntako ntagize ariko kubera umuntu wawe bari baramwangaje baramuhaye ibintu bibi bitatuma pa cyangwa ngo akire byarancanze ndavuga nti ariko ko niboneye icumbi ryanjye ko nta muntu uzongera kuvuga ngo sinkajye guca inshuro ngiye kubihorera ngiye nicira inshuro. Nagiye mu cumbi ngeze mu icumbi ntangira guca inshuro nari mfite agakobwa k'agakumi agakobwa gatangira nako kumfasha turaca inshuro kageze aho karanta kajya kwishakira ariko ndavuga nti ni byiza ubwo kagiye no kwishakira katishwe n'inzara aho kagiye gushaka baramfashije umwana wanjye akajya agenda agacicuro nawe akagabanya hakanzanira ndaho mu icumbi babandi bari kunyisekera bakavuga ngo uwari imbere azajya inyuma kuko ibyanjye nabimaze nari mbarusha ubukire nari mbarusha ibiryo none akaba ari njye usigaye ndi gusegereza ndi gucicuro. Umufasha wanjye byarancanze hari ahantu bongeye kundangira bati nyabuna bano nabarangi nibwo nendakababona nariko nzabibwira Imana aho nzagera hose ibyo bankoreye ni bibi. Noneho umuntu andangira ahandi hantu nzajyana wa muntu ndavuga nti wenda hariho bazamuvura naragiye. Umufasha wanjye niyambaza abantu baramunjyanira ndagenda ndarenga ahitwa kazagatabagemu ndarenga ahantu ntazi mbona bangejeje ku rugo rw'umusaza bati uyu musaza niwe uzakuvurira nsanga nawe ni umurangi. Noneho wagiye kumbwira arambwira ati zana ibihumbi mirongo itanu noneho muvure bya bihumbi mirongo itanu se ndabikura hehe ntabyo mfite numumvurira agakira nzabishaka cyangwa se nzagukorere kuko njyewe ibintu byancizeho. Umusaza yaravuze ati rero ntayabonye ntabwo namuvura naraje ninjye ngo umuntu anteza agatelefoni
da telefona mu ruhengeri yo naturutse hariyo muramu wanje ari we mwene nyina w'iwanje wari warasigaye wamukundaga ndavuga nti rwose mwene nyoko bigeze igihe haragiye gupfa noneho bantu ibihumbi 50 ngo nibwa zakira yahisa yohereza amafaranga nyajyana kwa wa muntu ngezeyo Yesu we ngeze noneho nkatamuvuye arambwira ati genda uje kuzana igihanga cy'inka nibwo ndamuvura kirya gihanga cy'inka nibwo ndatsirika ibintu bamushizemo byose bimuvemo naravuze nti mana icyo gihanga cy'inka nagikura he n'amafaranga mpite ngo njye kukigura inka zarashize ngo wende inka yanjye bayica umutwe bayizane kugeza ubu ngubu ndamwihoreye nagende yipfire ni njyewe ngiye kumucyura mu rugo nari mfite umukobwa uwo mukobwa washatse mana imana izamufashe ni nawe wandukoye cyane cyane noneho ngeze mu rugo umuntu musubiranyeyo murekera mu rugo ndamukingirana mu nzu ndavuga nti nakurwanyeho none mana ntabwo izandeganya twarasezeranye tuvuga nemerera imana ko nzagufasha mu bibazo nawe ukazamfasha mu bibazo none sahizi abana twabyaye bagiye gupfa bishwe n'inzara kubera kukwirukankaho kubera ibintu narabimaze none ubu ngiye kukureka umuntu naramukingiranaga mu nzu nkajya gukincuro naza nkasanga arimo aricaye ariko imana yo karama imana ihoraho imana y'icyubahiro yandokoye umwana wanjye uwo bashatse atwara inda ya mbere amaze gutwara inda ya mbere umwana apfa arangije amezi 9 atwara iya kabiri irangije 3 ivuyemo ngo ndacya bati noneho nuko waretse abarangi ukaba utamuvuganira ngo umumute wa mwana nawe yaravabaye ati mama kubuza imiti nkaba ndinze gupfa gutya utamvura noneho mwana wanjye uzazuraza nubona watwaye nda noneho nkusengere nanjye nkusengere umwana kaza yagera namusengera nkaba ndivuriye maho gaho akwagira agasubirayo yatwara indi yagaruka musengera nkaba ndiviriye maho gaho ndavuga nti mana ubu noneho nkoze iki ku mwana wanjye nawe ngiye kumwica ese ubu nkore iki babarangi bakanga bati ni wowe utakomeza gusenga ngo uvuze ingoma uko twakubwe ntango mubuza komeza uvura abantu noneho ibintu byose bizaza biza n'umwana wawe azagera igihe abyara heke ashire mu mugongo kandi ibyo byose ukureba nari imaze kuba nk'ikizi agati gaharuye ni kanini ubuzima bwaranshanze noneho umwana baho abaho haza kuza abantu babiri b'abasore imana uko ikorera mu bantu haza abantu babiri b'abasore baraza bati tuje hano batubwiye kuri umuvuzi ariko nkaba mfite uwo mukecuru wampaye nawe ibyo bintu abona ba basore baraje ngo baje kwivuzayo arampamagara ati njyewe ngwino tuvura abantu babonaga umuntu ageze aho bakirukira hahandi bateguye bakajya gupfukamayo bagatakoma mu mashi bati murangi ngwino murangi ngwino ngwino uvure naba ari guhamagara ya shitani noneho ba basore bumvise bahamagaye ngo murangi kubera bari babizi barahagurutse bariruka bashira nzira twagiye kugera ahandi bari bicaye bagiye biyirukiye bagiye niho namenye ngo abantu bose bazi ko umurangi ari mubi nanjye natangiye kugira iki natangiye kutangira kubishingukamo ndavuga nti njyewe kugeza ubu bambujije gusenga mu gaturika ngiye kwiyiba njyewe nigendere nigira mu badivantesite ningera mu badivantesite nkumva bamamaza bashyigikiye abarangi nzabagarukamo ningera mu gaturika kinaha nkumva bashyigikiye abarangi nzabagarukamo narakugendeye no mu badivantesite ndabaramuta ariko ibyo by'abarangi sinabibabwira mbereka ko ndi umushyitsi mbereka ko nshaka gufatanya nabo gusengerayo
baransenge baransengera barangiza bavuga bati ntuzaje kwivuza mu barangi nuga kurikira ibikorwa by'abarangi kandi ndiwe ndiwe numva ko nababa divanete nabo babanga ubwo narasenze ndavuga ntababantu ubwo banka barangi ngiye kwakomera wenda bazansengera umufasha wanjye akire kubera batazaba ari abarangi nagumyeyo ndakomera ndabatizwa muri Yorodani hariya mu kiyaga cy'abayaga njyayo ariko kubera bya bintu bikiri muri ya nzu kubera bya bintu mbisengeraho navayo navayo noneho umugabo si ugusara agakundura Yesu we Yesu ubu noneho mana ndi gukora iki ubusa ko nsenga bikanga noneho nkora iki byakomeje kubaho bikomeza kubaho urumva umuntu warwaye 95 ariko ejo bundi ni umwaka umwe ndangije mu gakiza murabizi ukuntu nabatijwe urabizi tubatizwa hari urabizi ubwo buhamya nta hantu najya kubutanga aho twabatirijwe mahwa noneho ubwo muri uwo mwaka dore Imana yakoze ibitangaza ariko Imana yamanjije kungerageza nayo ngo irebe noneho Imana iza kumpa igipimo ariko igipimo yarampacije kigendamo neza nza kubona umubyeyi yabyaye umubyeyi amaze kubyara arapfa abyara kana agahinja agahinja buri wese yakageraho akakinubwa ngo ntabwo yagafataho umubyeyi yabyaye asize abana batatu binkurikirane dutoya ako agahinja niko karaka gatatu njyewe kubera ya mana inkoreramo kagahinja naragafashe njye nkajya umukunde njye wakana ndagashigatira ndagashogashoga njye nkajyana mu rugo iwanjye haleluya akana nkajyashyize mu rugo na twa tundi twose umuntu bagiye kumushingura yaguye ku gasozi abana abantu barantuka baranseka bati wa muntu wabo abana bazakugwaho bazagira uvoye ariko akana nakomeje gutakambira abana banjye bampa imyenda bampa ingobyi utwenda tw'abana kana ndagaheka njya kwiyambaza muganga muganga mpa amata nkajya ndagaha akana ndakabana saha izi Imana yangiriye ubuntu akana karacyahari ubu kari kwiga mu irerero noneho ubwo Imana iracyampa igipimo ngaho Imana yaraje rero ikorera muri wa mukobwa wanjye abaje guhura n'umukozi w'Imana arasohotse yakabyara ngo duhoberane mu bireba arasohotse ngo duhoberane mu bireba bya bintu nabuze uko mbigenza biri mu nzu yanjye njye mbifata nabi sinjye ndajya no kuhakubura sinjye ndabifata neza ni nacyo byamariye byari ibikoresho byinshi byinshi byatwaye amafaranga arenga nk'ibihumbi 200 utareba nabifashe nabi kuko ntacyo byamariye noneho umwana wanjye w'umukobwa ari we wahuraga n'ibyo bibazo aza guhura n'uyu muhungu mureba hangaha umukozi w'Imana yacu yaduhaye ariko uyu mukozi w'Imana ariko tebuka tebuka tuvuga Imana wakabyarawe tebuka ubwo akaba yarazi ibyanjye ubwo uyu ubwo mumureba naje mu mutara nawe utamureba ngo ubone ko azaba umuntu ariko kubera Imana utamureba ngo utinyuka na kumuha intoki twatwara mwise garidiyene kandi ari umugabo ariko kubera Imana yamushyizeho umuhamagaro niwe wandokoye noneho wa mukobwa wanjye baza guhura baza kuganira iby'ibyo bibazo bye kandi nanone afite indi nda nanone ya gatanu nayiri gushaka kuvamo uya mugira inama atariko rero kankubwire wa mukobwa we izi nda zawe ntizikurwamo na biriya bintu bya nyoko akoresha kandi buriya ntabwo mubizi atabarangi n'abagome ni biriya birangi bya mama wawe bamuhaye nibyo bituma ukuramo inda nta n'agaciro uzagira wa mukobwa ati se ubu nzakeka kwa mama gute ese ubu mama nzamubwira ngo nabireke kandi nanjye narabiretse
nabwo nkibikoresha na nubwo nkibikora ndajya gupfukamira uretse ko bikiri mu nzu yanjye n'ubundi ntabwo wagira amahoro satani kugarije ubwo nyuma yaho nibwo uyu muhungu aza gutuma umukobwa wanjye atuzabwire mama wawe azaze tuganire naragiye duhurira n'ahantu mu muhanda atari ko ntabwo wakwemera ko nzagusura nti nabyemera nose ngiye nanga bansura hari kuwa gatanu ndakibuka ati rero witegure ko kuwa gatandatu tuzaza nzaza ngiye nzagusura ntiye nditegura nk'umuntu ufite abashyitsi mu rugo ndahategura araza ngiye kuba nambona turutse hariya nakorari nzima nakorari umushumba abadiakoni na wa mukobwa wanjye afite ibyishimo n'uyu nguyu ariko nyobego icyo baje gukora baraje baricara bati se hari hariho umukozi w'Imana wundi nawe n'uyu bati rero tuje kugusengera nti murakaza neza rwose nanjye nkunda amasengesho noneho nishima ko baje kunsengera ariko simenye ko bya bintu barabinkuriramo noneho barasenga barasenga bahamagara Imana baravuga bati rero ibikoresho ukoresha urabiduha fari ya mbere nari navuga ngo ndabibaha wa mukobwa wanjye yarirutse aje mu cyumba cyanjye iyo biri araterura abakobwa babiri baratera bashyira hariya muri salo bashyira hariya nanjye ngeze aho ndabafasha ndabafasha kubera Imana bati turabitwikura byemera ah mutwike mutwike n'imyenda yanjye yose muyitwika kubera nayikoresheje mu badayimoni bashyize hanze baratwika sinababarira haleluya baratwika umukozi w'Imana aratwika ya karama Imana izakomeza iguha umugisha ubwo bamaze kubitwika umufasha wanjye guhera uwo munsi yarakize ubu arahari Imana ihabwa icyubahiro umufasha wanjye arahari ni muzima ni umugabo yitwa Jean Berkimasi bica mu makuba arahinga kubera Imana bamaze kubitwika wa mwana wanjye wakuraga amazanda ubu arahetse umwana w'umukobwa kubera Imana umva kubera Imana ka kana kanjye nataraguye nubwo ndagataraguye mu bukene narabutewe n'abarangi ariko Imana yampaye imbaraga ndagaheka karakura ubu karangije imyaka itanu naramutoraguye abantu bavuga ngo ntabwo nzamurera ndi umukecuru ntabwo nzashobora guheka ariko naramuhetse Imana rwose muyimpera amashyi tana ni Haleluya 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 ndashaka kubatangariza ko sinababwira ijambo ry'Imana ryavuze ngo imivumo bakuvumye Imana umva ntabwo turi buyikureho imivumo bakuvumye ntabwo turi buyikureho maze mubyumve iri jambo rishobora kuyobera abantu benshi ariko imivumo bakuvumye ntabwo tugiye kuyikuraho nona ibirozi bagutondera n'ibyo bagutumye ntabwo turi bukure aka kanya ahubwo aka kanya tugiye guhamagara uwiteka ibitransforomemo umugisha mu izina rya Yesu tala haleluya tala haleluya reka mbabwire hari inzu twabayemo twabaga ngo twatuye muri poromosiyo twatuye muri poromosiyo twabaga mu kizu kibi kiva kidakingwa afa bantu zana guhaze kwa se wa John kwa se wa John naguhaze hafi iwanyu reba cya kizu cyabaga urantu zari yaraguze mama mugisha cyakizu cyanyina cyase wa John cyase wa John yabaga mu kire cy'amaparamani nyakageze nyine tukibamo bakiduhereye ubuntu
ubwo no fanga twa kwamuza mfura kwishuriza bakiduhe rubuntu tukibamo akamabwiye tujye tuvuga idatubayeho tukaje twiva ngo ubu ngubu rwose ngo turabasirimo ngo muri Kigali turibo pe ariko araho twavuye njye kubivuga nago binerison imbere yanyu hari abantu bagira isoni ngo kuvuga ukuntu bari bari ariko shamba baze kuko mwese ko mwese abenshi bazi urumva ugiyeho rwose ngo sinavuga ngo ko nabaye mu rubingo ngo sinava ko nabaye icyo kizu ni ukuri kw'Imana cyabagamo amatafari muri saro kugira ngo nyakuremo nibura abantu bicare kubera yari amatafari yanyirizo cyangwa kuyajugunya hanze narayateruye nyashora mu cyumba kimwe nateruga nijoro nava kubwiriza nkaza nkarara nyaterura aronkobagura yababa w'ibitafari nabiteruye iminsi itanu nabiterura nijoro kuva saa mbiri kugera saa tanu nkaterura nkajya koga nkajya kurya nakobaguritse amaboko ahantu hose napfuye ako dushatse kuvuga mu cyumba tuvuye muri iyo nzu twajya muri poromosiyo tujya mu nzu ya 15 rwari uruzu runini rufite saro ishaka kungana nk'urusenge rufite ibyumba byinshi binini pe ariko rwari rwiza gato rwarimo sima nta mashanyarazi abamo ariko rurimo sima bagira purafo hejuru rurangaye waba uvugira hano uhijya akakumva reka mbabwire urwo ruzu rwarugiye bavuyemo umurangi iyo ushatse kuvuga umurangi kandi umurangi yakoranaga na nyiri iyo nzu barakoranaga bafata icyumba kimwe baragifunga bagishyiramo ibikoresho byose ingoma ibyahehe byose by'abarangi arambwira ngo iki cyumba ntiwemere kucinjiramo ashyiraho ingufuri arasifunga aratwara twayibayemo imyaka ingahera irindwi ni nk'itatu cyangwa ine twavuyemo icyo cyumba nta muntu uragikingura ariko baje kugikingura nyuma babikuramo byose kuvuga abantu baramata ishimi urapfa ujye mu nzu y'umurangi hakubayeho birarangiye ndabaga ni njyewe imbaraga z'imana nkorera zirya abarangi zikabahekenya zikabakajakaza zikabamira zikabituma zikabajugunya muri tuwarete zikabasya zikabarya zikabashashara njyewe nta murangi wankoraho njyewe aha turapfa turwaye iminsi ingahe inzu twayibayemo tuyibamo imana imeramo amasezerano ni naho bamereye amasezerano y'ubupasiteri abantu bari bavuye muri kongo korari yavuye muri kongo korari yavuye muri kongo murayibuka ku murindi baje bateze ibitambaro badefirije bashyizeho imisatsi baririmba dansa zabo bikavamo ntabwo ni muririmbe mu bivane n'ibitambaro muririmbe mu buhoke twebwe turi abakozi b'imana sha muririmbe danse kumvita danse noneho ibitambaro bivanamo imisatsi igera aha ngaha kumvita danse bamaze iminsi itatu ku murindi bakumvita danse safi urabizi wowe nakubizi uwo munsi bari babateguriye ahantu bagomba kuryama umva icyo ushaka kuvuga mu cyumve imana itransforma imivumo yose ikahindura umugisha babateguriye ahantu bagomba kuryama bamwe kwa pascal abandi kwa abandi bajya hirya abandi hirya mu bigo by'abakire mu mazu mbese ngo y'abakire ngo za materango ibici bagiye kujya kuryama barabanga uhereye nonaha naho mwateguriye saa turi buryame ni posibure nta nubwo turyayo twebwe twabonye umupasiteri hano wa hehe umudiyakoni feke wambara ipantaro imwe y'icyatsi yari yaracuye n'ishati imwe yezu we ipantaro imwe y'icyatsi nambaraga nari ifite igipantaro cy'igikoti nari narahawe n'umuntu unduta reka mbabwire barabanguhereye none tuzava hano tutarayeyo tuzatura kwa pasiteri n'uyu nguyu umukozi w'imana ufite amavuta n'uyu tuzatura niyo ariyo iteraniro sha iminsi itatu yeee baba ngo amateraza yose dukeneye atsinda baraza hehera njye ndumunyamasengesho sha twarazamutse mu rugo saza imikeka muri saro kumbita ijambo ry'imana kumbita amasengesho bakaryama abagore hari abagabo hari nanjye nkaryama aho ngaho ku micyeka n'amatera
bari basanze tugaryamaho bugacya saa cyenda tukabyuka tugasenga ku munsi wa mbere bajya muri dushe hanze dushe yari imeze gute ubwo dushe yari imeze gute dushe yari imeze ite cyari ikizu cy'igikoni tukatamo amarido abiri abagabo hariya abagore hano ewa dushyiramo ibintu by'ibideyi bagakandagiraho bakoga kunywa icyayi mu gitondo maze ashyushye bakanywa icyayi tukajya mu ruteraniro tabwiriza nimugoroba bakaza bakarya tukasara dusenga uwo munsi baramana batumva tukubwire mukozi w'imana imana avuze ngo iguhaye ubushumba ntawuza kuvuguruza ntawuza arikuraho haleluya misi irangiye bamvanaho mva muri iyo nzu njya muri poromosiyo njya mu ya veni nanjye muri poromosiyo noneho irimo amarange irimo umuriro noneho kereka mbabwire imana irihangana twavuye kure niba bava kure kabisa bava kure we humura yesu aracyahari reka dukomeze gahunda y'uyu munsi imana ibahumishe nanjye nshatse kugira ngo mbabwire ngo imana ifata umuvumo ikawukuraho ikashyira umugisha abarangi ntago bankozeho kubera iki nababwiye kare ngo iri konekite n'ijuru utsikamira imbaraga zose z'imbaraga z'abadayimoni ukazitsikamira imbaraga z'imana zikambuka mu izina rya nde turashimira imana ko mama yavuye mu barangi uyu munsi ni umukozi w'imana ku munsi w'umubatizo we nari impari ku munsi w'umubatizo we nari impari kuri adeperi ni umwadeperi uriye niho yabatirijwe mu mutara uwo munsi nari impari imana ikuvana mu barangi wamara kugera mu gakiza imana igukiza umugabo kuva icyenda na gatanu ntimubyumve kuva icyenda na gatanu arwaye kuva icyenda na gatanu arwaye yaravuje biranga abapfumu biranga abarangi biranga noneho anabajyamo we aba umurangi mubyumve noneho kugira ngo wenakire aba umurangi yabaye umurangi ingoma ibikoresho aba umurangi ibikoresho ni ingoma ibikoresho ni impu ibikoresho se ni ibihuro umurangi wowe dore ngo ngo ntabwo basobanukiwe ibikoresho by'abarangi ni ingoma ni imirishyo bafite na bibiliya barangira abazi wowe bakurya bafite ibikoresho bitandukanye n'impu n'imyambaro y'umweru barangi mugara arwaye iki yo mu mutwe yari yarasaze yararwaye indwara yo mu mutwe ntabwo avuga gusa yararwaye indwara abantu b'uburwayi bwo mu mutwe ntabwo ari ubumuga ni uburwayi bwo mu mutwe ngwino hano ngwino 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 nyegera nyegera tuvuge ubutumwa bwiza ureba ugasanga ngo ni byiza naho ni ibikoresho bibi icyambere ni ikihe icyambere ni ingoma bagakora ameza yabo nyine hariya bayategurira yego imikeka hasi iradanduye imyenda y'imyeru irakikije ya meza itandukanye n'aho uryama kandi mu cyumba uraramo nimo bashyira ibyo bintu noneho kuri ya meza bagashyiraho ikintu bita ibunika ibunika y'amafaranga bazajya bashyiramo bya biceri ibunika ibunika yandi ifite umukondo kera twakundaga gushyiramo amata bakagira inkongoro y'icyansi icyansi cy'igiti kibajije gipfundikije umutemeri wa kebo twatwibo baboha agatemeri gatoya bagapfundikizaho ubwo iyo nkongoro iba iteretse ku meza bakazana n'urunigi ari rwo wumvaga ngo bakoza ku muntu ako kanigi ntabwo bakambaraga mu ijosi kahoraga karambuye ku meza nzamena amabanga yabo kuko ntacyo yamariye nzayamena nzayumva yarahiye n'ubundi yatwike kongoke bakazana icumu iryo cumu bakarishinga inyuma y'aya meza za ngoma hakaba hariho ingoma ya gakondo imwe bakayishyira hejuru ku meza izindi ngoma zigakikiza aho ngaho
noneho umurwayi yaza bagafata cyakinigi ya mafaranga bamuciye bakayarambika kuri ayo meza nago bayakurakaho bakarambika nta muntu wakwinjira mu gukorewa karambika kuri ayo meza ibifaranga binote bikajya kwabyo byabikeri bikajya muri yabunika wa mugwayi yasangwaje kwivuza bakagenda bagapfuka mahari ariho navuze ngo abantu babiri baje kwivuza noneho nange na wa mukecuru tujya gupfuka makuri ya meza hariya warapfuka magoka koma mu mashi nkuri kutabaza ba diamond noneho wavuga ngo abarangi nibaze bateraga iyo mbyino ngo abarangi nimuze amavure maze bakaye bakabyinisha ikibuno yabyinisha ikibuno wa bahungu bari muri salo aho bashize abitanga ubwo bagiye guhamagara abarangi ariko bagiye guterura cya kinigi ngo bajye kubakozaho ngo bari kubavura ba bahungu barahagurutse bariruka inkungu kubiruka batareba inyuma bati burya turapfuye njyewe nabwiye wa mukecuru neko mukecuru aba bahungu ko bigendenye nyamara ariko nabarangi barabatinya noneho ubwo bakigendera noneho ibyo bintu rero nibyo bikoresho byabo urwo runigi rukaba rutataho iryo cumu rikaba riri inyuma ingoma ya ngoma yo hejuru niyo wateruraga bakajya kuvugiriza umuntu baje kuvura za zindi zo hasi ubwo hakari buza abantu benshi bamenyeye mubarangi bazaga ari benshi bakuzura imbuga bakatandura imikeka baragiye baboha ibirago buri muntu ikiraga kaza na cyo kwicaraho muri make nabaye umuvuzi nanjye nabaye umuvuzi wabo ariko ntacyo nakuyemo nabasobanuriye ko nacaga amafaranga nata amafaranga uwanyacaye nanjye bamya ko namuciye amafaranga bakaza bakayanyaka bati tugiye kugusabira zana amafaranga tuyajyane tugere ku murangi mukuru nibwo uzabona nawe ibyawe byagiye magambo make mubanze mwumve imbaraga z'imana icyo dushaka kubivuga ni iki ni kugira ngo tuvuge imbaraga z'imana mwanyumva neza uyu yabaye yagiye mu barangi afite umuntu urwaye kuva 95 arwaye iki indwara yo mu mutwe aravuza amapfumu biranga aragerageza ni bugande biranga arangije ajya mu barangi kuvurizayo nabyo biranga arangije ubwe ahinduka muganga umurangi mukuru murangiva neza ahinduka umurangi the bande chef abizana mu rugo kugira ngo we adahari avuge cyane agira gute agine abandi arabavura uwe yanga kugira gute ariko nabo bose nabo yavuye byose byari bifeke kabiri ariko nshaka kuvuga ni iki ibi dayimoni kimara gutwikwa uvuge ngo kimara gutwikwa bakimara gutwika icumu ry'abarangi urunigi rw'abarangi ingoma z'abarangi imikeka y'abarangi ibitambaro by'abarangi amadayimoni y'abarangi umuntu agira gute amaze kwakira agakiza umuntu agira gute arakira uyu munsi ni muzima yesu ni yamamare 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 tala haleluya ndakwicarira uyu munsi abadayimoni bose bashe mu izina ryande twateye haleluya imana ibaha umugisha reka dusenge imana kubw'ibi bintu bivuzwe muri iteraniro twinginga imana birashoboka ko hari abantu barwaye siko biri n'ubuhamya hari abazabwumva birashoboka ko hari abantu barwaye izo ndwara z'abarangi reka dusenge iri sengesho turitume n'umuntu wese rimukoreho nashaka bari muri amerika ushobora kuba ufite n'umuntu urwaye abarangi tujye kumutamaho iri sengesho uwiteka imana ishobora byose twagushime kuri imana ikomeye tumaze kumva ibintu bikomeye hano muri uru rusengero tumaze kumva imbaraga z'imana tumaze kumva imbaraga z'ibohoro tumaze kumva imbaraga z'ikiza tumaze kumva imbaraga zihembura
none aka kanya kanone twamaga imbaraga z'ubutware twamaga imbaraga z'ubahora twamaga imbaraga z'ikiza twamaga imbaraga z'ihembura twamaga imbaraga z'imana zirukana imbaraga z'imyuka mibi zirukana imbaraga z'abadayimoni zirukana imbaraga z'uburwayi zirukana imbaraga zose repanaka zinyati z'amadani turasenze ngo mwizina rya Yesu ubutware bw'Uwiteka no gukomera kw'Imana isumba byose biganze bigaragare bwa Kristo umwami wacu amen.